Je suis là. Ou à bout de ce visage, oh ya barase wako njewe bubajije none se birakubabaje birakubabaza utuzo ngibwa ngo ndugwa njewe ntangiye no kubivuga ndabyibuka ndetse ariko uvuga ko bibabaje naho asafia nawe tubwira ikintu wicuye njewe nange icyo kintu kijya kihora kimpangayikisha ngo nganye icyo cyenye n'icyo gutubuza ariko Ntuzongere guhangayika ngo igikoresho cyawe cya electronique cyapfuye. GB Group Electronics ni igisubizo kirambye. Bagufite ibikoresho kabuhariwe mu gutahura ikibazo telefoni yawe ifite. Abatekinisiye baho ni abahanga mu gutera ama IC charger, touch IC, CPU ndetse no mu gukora mudasobwa. Ubwoko bwose bwa telefoni barebaho kandi kaba nzima. Wikongere guhangayika rero kuko tugufitiye accessories
zose kugiciro cyiza tugufite ibirahure by'ubwoko bwose bwa telefone ikirenze kuri byose umutekano w'ibyawe ni wose ushobora kuduhamagara tukagusanga huri tugasuzuma telefone yawe byaba ngombwa tukayihakorera GB Group Electronics bakuzaniye kazi ni kazi kuri wo ushaka serivisi zo kwihugura gukora ibikoresho bya elektronike cyangwa kubashaka iseta yo gukoreramo tugane ubinzobere mu meza atatu gusa gura telefone wacu tuguhe garanti dukorere Remera mu Giporoso ku bindi bisobanuro wadomagara kuri 0788 484 6936 36. Yes. Reka tuje duhikaze kureba X large tuzere kumeze neza cyane nko bisanzwe kuri episode anima episode uyu munsi ni ingi nko kuri kuyibona igitejo cyo kwicara hano ngo ni design ngo yavumbuwe na Sofia. Yeah. Eh. Ikibazo rero nuko yarebye kimasa kimico myiza akakicaza misho akakicaza imbere misho ariko ubya bari nzo cyangwa yakaba ari ikimasa kimico myiza ushatse kuvuga ni cyane ndabaza yabanza bucyangwa oya bari kumwicaza gutya oya nabo byari gukunda rega iki ni cyamwe imana yaremye igiki none se nese yakari kunkoreke yakari kunkoreke yari kubyemye cyamwa icyamwa icyamwa ni ikintu cyiza imana yaremye muri rurimi mu kirundi icyamwa Ngo mu gitondo cyakare ngo ikibazo cyose ufite kirakemuka
ndarica ibenda rijyana we ndari kumbata arambye ati ntirije hasi uri gumane mpaka fenda rigumana ndari gumana ndaryama ariko kumwe umuntu aba yasinziriye ariko nkajya shiduka nkaritora birangije oya nago yatakaye nyuko yaramugese ninsinzira ati niryo yava muno kikajya kuburi ntacyurongero rifade buracya ndicara ni mukanya bagiye kumamagara Jaino kuna abantu bakishobora kujya kuraguza hari umuntu uzakina rero rimezeko njayo nundi mukobwa dusanga abantu bari mu nzu bari kubaragurira nyina kubabesha besha agakecuru ni hari umugore wa musaza yasohotse imbere ati bana bamwe muraho umutegeje nawe araje ese mwazanye urwembe turarebana tuti yemwe muraho mukaye babaragiye abaraje bana bane muzi kandi ikibazo cyayo nakibonye muraza kubyara yaraza no umugore wanje tujyanye muraza kubyara ikibazo nakibonye kera kwinjira mu nzu itura iva cyane ahantu habi harimo n'iyene byose itura se gutura nibi kuva kw'inzu ibi bati byashaje kera noneho atangira ati bana baharya ngo gumaze igishinga n'iki mu bana tutumuze nabwo ari umugore wanje ahubwo ushaka amakuru ya nayo atangira kugira ubwoba ngo urare nge bari ndavura abayobozi baranze nge ntabwo ndoga rwose rere bora abantu rero iyo ari gutata chance ari gushaka ikibazo akakigwaho ugasanga ko nicyo cyakujyanye nyine ariko rero reka nkubwire tutararenga kuva ibyo abapfubiribwa n'abapfumu ubwo nawe uri umupfumu inyuma yanjye ubutwicaranya Amafaranga aho hasi mutipa akubita sengana kandi atukira ibintu ngo ibibazo ufite uzi ibyo ari byo kubiterwa n'umugore njye barambwira ngo reka da nta mugore mfite aravuga ati reka mvuze umugore simba mvuze umugore wawe umugore wa mukuru wawe ni nk'umugore wawe byamara ngo yati ariko njye iwacu ninjye wavutse njye nta mukuru wanjye ngira akira amafaranga yawe birananiye Niyo mwagiye ngo iyavuze ikibazo ugasanga kuko ahuje n'icyo warufi abantu bakanguke bamenye ubwenge abapfumu ntago ubundi n'uje ugira ikibazo gikomeye uje uje imbere y'Imana uyibyira Imana irakumva naho abapfumu ni abantu bo kurya amafaranga ni abantu bakubeshya bakaguteranya n'umuntu uje ko umupfumu ashaka guteranya n'umuntu akakubwira ati uriya manase ariko hari abapfuma kaba n'abavuzi iyo turabyemera abavuzi baba ariko abenshi n'abeskoro tanga imbuto yo gucira kumbehe kwa kundi ibintu nk'ibyo n'ubapfuma aka kavura ariko nakumugisha kameze gatye kuri kamera I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Baba washatse kuvuga iki? Ngo? Iyo bavuze ngo runaka yagukoze inkuru ishyushye mu maguru mashya. Ngo washatse kuvuga iki? Ngo runaka yagukoze inkuru ishyushye. Runaka urugero ndavuze. Yesa mukoze inkuru ishyushye mu maguru mashya. Asa wende wavuze mu maguru mashya. Ngo tuvuga nzo ngo nari inkuru ya yo bitwa ngo mu maguru mashya. Nuko uvuga nyine ni inkuru ya. Oya, ntacho uvuga ngiye. Reka mbivuge. Ntacho uvuga ngiye. Oya, kiriya ni ikintu bavuga n'ubwo cyose ndaga. Ngo inkuru ya mu maguru mashya. Ngo ndugera nzo. Imishu icaye mu maguru ya. Ngo ndi mu maguru mashya. Oya, nuba kavuga ngo nzovu yakojeje mishu, mishu nako nzovu yakojeje mishu, inkuru ishyushye. Ariko kuko uvuga nzovu ndashaka kuvuga wowe nkunza urwanda wowe. Eh Manase. Inkuru ishyushye mu maguru mashya. Inkuru ishyushye rya mu maguru mashya uko mbyumva, ni inkuru yako kanya nyine yako kanya itatinze yako kanya. Wowe. Oya, Manase na urabyishye. Inkuru ishyushye mu maguru mashya. Urumva? Nje nkurikije ukuntu kino gipambogori kiba kibivuga iki gifu cy'inyuma yanjye nkurikije ibintu kiba kiri kuvuga cyane igishego cya danga mukurikije nyine wuko nateye n'ibitekerezo byo kandi ndabisoma ukabisoma kandi yone kubera mishu ubuzima yakuriyemo bwari bwiza ariko none sosiyete abayemo Se wowe se urumva ni kinyarwanda niba kubwiye ngo yemukoze inkuru y'umusa nishije mu maguru mashya ni inkuru ikiri fresh nicyo bivuze ndose mishu ndarahiyedo oya inkuru akagahanga kareba inyuma nagaribyo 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 nagumva munavuze ati akibimenya ako kanya nyine urumva ni ibintu bya kibona kibazo kivutse yagiye kubivuga None ikibazo kivutse nabyo wowe turi kumwe eh ako kanya nyine namugeze oya ikibazo cyari cyangwa amaguru oya urumva mu gushinga ubwo bigoye wewe cyo mukora icyo ngira kuvuga cyaje yakoza bishu ukeneye kuziga kabisa kiragutse none se inde ako mana cyakoze mana cyakoze kandi ako nkunzuru ako njya sinahicara hehe oyo byo ariko umuntu ntabwo nisa maguru reka mama nange sanki nkugira gutse maguru misho atse nkujya wagati gutse ajya gatari ndo ya eh igira hirya none se he uyatandaraza neza ahubwo nicare gutse gutse aha Ni chale straight kuri kamera. Oya ngorebeje maguru imbere se. Urishuraba neza n'ari imbere. Eh bibino nago nabyerekana shintu. Byarangoye kugira ngo mbibone. Bana bikwereye ubuntu ariko. Bintu ki? Ariko ni mukagira ngo mbibungabunge se. Biragora nakubibungabunga. Kubihererwa ubuntu, kubihererwa ubuntu ni kimwe. Uheruka gusenga ryari? Aka ni kukubaza igihe uheruka iri gusenga. Komanda, ubwo ngubwo kandagiye mana. Banza uva ngo uheruka gusenga ryari? Akira mikrofoni. Tubwire igihe uheruka gusenga. Ariko mana yo haleluya. Kirese muretse nk'abasengera byibuze. No, ni giye meruka yo narasenze ndasenga ndasenga. Ni ingingo Imana irambira ati tuza mwana wanjye humura. Ngo ya ngo ni imbere. Umva. Uno munsi turi kuwa gatanu yego njewe nagiye gusenga ku cyumweru gishize ejo bundi kuwa kabiri njya nabwo mu cyumba cy'amasengesho bene data bari bantumiye nagari icyumba cyagenewe amasengesho ubu we kubera ubwongo bwatokowe wajya bwagiye minda ntaguzi nibyo mvuga oya mwibarize mese ngoyi akira tuganira njye nabiba nagiye gusenga bakugira ngo Yesu yamaze iminsi ingahe mu ndayifi munda yurufi none se ni Yesu cyangwa ni Yona ngaho da ubwo bwawe umutuzi gikeya papa ko ntazi ibintu bya bibiliya nari ngiye kubambwa amaze nk'iminsi itatu ndiko nyobye ese koko nakubwiye ibyo bibiliya nabyo uracyabwo nese iminsi itatu ari turutse aracyajya mu bapfumu do bapfumu mu izina rya Yesu nabwo yabakibajyamo nabwo nkibajyamo baragatsi yarabiretse ariko ngiye burambagiyemo bapfumu burayamba niyibaza Sebra bamanurira. Oya nabeskorosheri nabeskoro ntuzaba. Ako nje nigeze kujya mu rusengero byanya byo bamanurira ikintu kiri cyo. Nabeskoro. Ko pastande. Kandi nkubwiye ko nasubiye yo. Ese murashaka muvugire. Mwamba mazuzwagiye nata. Ari abantu basenga akamwangura akakubyira ikintu kandi kikaba ari cyo. Sha byanya byo nari nabandi muhura bakakweskoroka. Ese mishu tuvugishije kuri nk'umukristo usenga. Kandi usenga Imana. Ano yuvugisha abantu bari kureba X-Lite urabizi benshi barawukunda na bashuti bawe mujya munaganda bo mushobora kuba muganira niki wicuza mu buzima bwawe Ikintu nicuza nakoze wenda cyicyaha nkumva ndababaye
Ego. Sinzimba navuga cyaho wakoze ukababara ikintu wicuza tucana kubaye. Ushogize imana ntige ngo arangize cyare. Ya kujyaje no kubaza kino mwambaje insubize ibi ni. Wajutekereza ubwo ngubwo kubanga. Oya ubone ngo namusukobaho ahubwo asubize ibyo batamubajije. Oya asubize ibyo batamubajije. Umbarate kino nicuza. Iki kiwera were kiba kiri nyumanje kiba cyanzengereje. Uzese kutahavuye. Nahavase ubu bushuhe nabusiga ah mishu tuvana ibishuhe ndeka nyine mvuge aha ikintu nicuze nuko nataye ubusugi uwabutsubizaho gaki ariko cyane none naba mara n'ukuri bwe ga ukeneye cyo kintu cyambabaje nizo butaye gutubundi bari kuzabugumana mpaka oya byibuze iyo mbureka nkazabuta byibuze ku mugabo wanjanye akanjana gucya ngo wawe akose uwo ni mugabo nyabake eh ihari ku isoko ry'umuri oya barase ndiye mubaje kiti none se birakubabaje birakubabaza utumuzo ugibwa ngo ndugwa njewe ntangiye no kubivuga ndabyibuka ndetse ariko mvuga ariko bibabaje ibihe kuki unyibukije inkuru yambabaje areye ariko mishu ubiye bakimufite bakabe kumariye iki ikintu ubwa ari kuzamarira ako uzi gushaka umugabo nyinumva uzi gushaka umugabo agasanga ni neza gashashi ni full package arishima ako nibyo ariko uzi yasanze ngo ture tubivuge tugoya kuvuga ikirabiranye gasanga ni mu ndo uyo muherimbira aba babyeyi ntuwe turabagira ni wowe uri kubagira oya muherimbira oya oya agasanga wagira ngo oya eh twabivuyeho banga reka tubivemo ariko ibyo bintu biteraganye n'ukuri mwa bakobwa mwe mukiri isugi niba muhari ko n'ukuri mu bukomereho mwashidikanyaho oya ariko barahari barahari ngaho asafia nawe tubwira ikintu wicuza yu ngewe nange icyo kintu kijya kihora kimpangayikisha n'uganye icyo kenye n'icyo gutubuza ariko Oya nabantu benshi babagiyemo kandi bakabayisukoro ikintu kikubabaje wicuza mu buzima bwawe gikomeye kuri kandi yewe ikintu kimbabaza kuri isi kuri uyu munota nuko ngenda muri shike nkajya gushaka imyenda nkasanga ninkwira Imana ntabwo ngo yari yakiriye ngo meze neza oya nari yakiriye kwiyakira aje sasa wagiye wiyakira kwiyakira nari yakiriye kuko kandi umukibyicuza uretse se wumve nyine ngiyewe ngahubwo naga yabyicuza ahubwo biramu wari wagenda ukabona kenda keza ukagashaka ukagashima wajya gushiramo bikanga kagakora kagashaka ngukora nazi ishaka none ngaho utibaka impamvu nuko ngana gutya ntashaka kwambara mini ngo imbere tujye tuvugisha kandi wanyuzwe se nyuzwe niki nuko umeze nago namubonye nyuzwe nuko ngana nta nikibazo nago nakubonye yaramaze kwiyakira cyane yego nayo nubwambere muhuye turubuno runini nyene njya mubona mu kiganiro nubwambere uduhuye magara rebe nyene urumva ibintu bye byose aradodesha yewe ratareka mudaza atabonye umva twumvikana n'inkuntu njya mu rushike atabonye umutayeri nango bya kabona kenda keza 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 Yowe mani imani iguhimba bazini imbaraga zo mana ndakwinginze ngo basi sinzarwara ariko nzabyuke rimwe mbona havuye nk'ibiro nka veni ibyo nako bishoboka uzi kibazo anabirata bura none habantu bahita bakota bati harwaye seduyo oya uyu mugudamu mbere nguma mishuru twadukora iminsi yagiye tubwira buryo ki Ari plaudi uwa reka nkubwire none tumana ndakwinginze reka nkubwire nzabyuka rimwe nsa nkabwo nkwiro 20 ubu plaudi bwiwe bwavuye ubwo byaranze oya ubu plaudi byanye nta kibazo ndabyemera nta nicyo bimwe yose Imana iri guhe irisubiza bose biro ngewe birampanga birakubangayikisha
cyakoze biragora umva ngerageza nkafata regime nkana nkangiye shana nubwo njya cyane urabije umunsi wariye cyagiti biti nkabingaye nibirayi ndata abafana banje muzanshakira ubujyo najya muri iki ubukeretse safi yabonye nk'amafaranga akajya abakamubaga oya ntabwo byo kubaga oya kwibagisha ngo babaga heza Hehe nyine kuki gicu akunda aho ngaho ari bibiri kuki sibyo kunda nabo sikuno bano bariteye ubwo eh baragenda bakakubaga bakakugira tayi munda zero umba bahera kuki gicu wowe oya shako eh nyine ari kukushira kuri tayi wifuza kunda ubundi inda ako nge buriya reka mbabwiza ubundi sibyo bica ibintu byose kandi ubwo ngugo n'uyu ngugo rwa complaining ngo arabyibushye cyanda byibushye nge birana nabo byibushye byo byihore so byibushye nziga kubona nka rifani inyuzeho na Daihatsu ubundi kwiha morale nibyo bya mbere ukwiha morale ariko nyine imbere nta ariko imbere nge kubera ndi supre nta kintu na murimo n'uyu n'umwe ujunanira kuwukora ubaho oya niko nangi bise ndabikora nawe pe umva no gukoropa ndamama nka koropa atangiye kwisubira mu bibaza umba ndi supre mu bintu byose reka kunyurira ko natiza amurezi reka kunyurira ko natiza bafana banje nukuri ku imana hano harimo abantu bafana pe mujya mukunda kubimbwira ariko kubimbwira mujye mukanda kanyenyeri ni izina ry'Imana kumbwira ko nkunda fofuri gutyo ino Kigali turahasaringa mujye muduha amafaranga nkanjye abafana banje ndabinga mwakoze iki ubu se turi mu kazi si twabakoreye rata unanga muri bwishime ni mujye kuri YouTube mukareba kuri Siraji mukatubona mukabona Mishu ikibaju Asafia ikibaju reka nkubaza kabaza niki kiwera wera kiri nyuma yacu muzima bwawe nta muntu wogi ufana nje wera reka nkubwiza ukuri urumva Aba bameze bari. Subizanye. Muzima bwa nta muntu. Njewe rero ukuntu bimeze gahunda. Urumva? Nge ndifana. Ngongera nkifana. Ukikurikiza. Ngongera nkikurikizaho. Ngongera nkifana, nkifana. Nakara muto wa muri sinema kina mugaro nkibi. Eh muri sinema. Reka ndabara ukuntu ngunda muri sinema we. Umva umuntu ngunda mana we ndamukunda pe. Oya danizo wenda mukunda ko nyene dukorana. Ariko noneho ndi kuvuga wenda nko mu bakobwa. Mu bakobwa fana umuntu witwa Jeannette Bahavu vore tutararenza umutima wa kanda kanyenyeri atararenga kumufana umuntu rega turitirana oya nakande kanyenyeri amukande aha nyine tanga urugero ariko arabizi njewe tanga urugero nabaraza kubikora aka kanya se none oya kano kanya wa kufana bakande kanyenyeri naho hari ufana kamukande iyi njenje nkakanda none se ninga kanda nze hano mbabwira ati ngona kanza kanyenyeri Muragutwara oya kanda kanyenyeri rimwe Kanona n'ikindi bahavu nago murusha umufungo pe Bahase wowe abakureba wowe abakureba Oba muri America murakize muri Canada murakize n'ahantu hose hanze Nje Mujye mudutamo mutu blessing Hano muri Kigali zuba ribari ryinshi mwebwe ngo ni synodisi Sha mujye muntamo Ntabwo gufana gusa ruko rwa amafaranga n'ibindi babikora Aba buri gusabiriza Oya okay babifata ngo gusabiriza Ok, Ndashabirije. Ha turi ako twizere ko na utagiye umuntu mfana bana ari akuru n'aho umuhamafana ngo nyene no kureba ibiganiro aba yakoze nkare nkafura cyano yemere nuko mwinjiriza yego eh none se none se abafana babo bagira iki bako ari cy'abafana babo abafana banje baje bande bahano kuri X large Na urasabiriza? Umba se mwese ngasabiriza nkabwo nimero yanjye. Ariko se gusabiriza ikibi nukugenda bavuga nti mume ni mume mukajya mu muhanda ufite akabo. Nimero yanjye. Ariko ugiye barayibuze. Ariko ndashaka rata kongera kuyivuga. Ariko gusabiriza mwese murimo murayivuga uhutariko. Ubu amaze kwanza kavuga ko dufite umwanya wo kuvugira. Gusabiriza nako ntago ari umuco wa Kinyarwanda. Yo kuguha bisaba ko avuze menshi. Mu Kinyarwanda hani wacu ntago umuco wo gusabiriza wose uriho. Reka mbereke. Nyine umuco wo gusabiriza ntago ari mwiza. Ari mwiza. None se urashaka gusabiriza muri technique. Oya, gusabiriza se gute? Mama yari kugira ngo abafana banje bajye bankundikira, ugira icya ufite icya afite amafane. Erega buri ako Safia rero, Safia nyamara manase, Safia we kuko
anafite nicho akeneye no gututuntu tubuto twa kugabanya no nase mbuto nje nziriye zancha mu mazuru nje imbuto nziriye zakwanga kumanuka eh iyo ni rigo kwa umufana wanje ndakwinje kandi jimu namwe zina hehe zano bavuga ati nje mushira meza tanda nanye nashaka jimu ya akeneye no no jimu ngagabanya kintu nzari kumanerera na watu Nese ngamishwa manga cyane. Cyane kuri turabye. Ayiga mana ntago z'imanga mfite koko. Ubye imanga? Mhm. Imanvu natenze sinarindi konsa. Ko ibi ni ibibazo. Barata kubyara no kugira. Iko rata. Se kubyara sumu. Nese kubibeshya. Umva rata ngiye kubabwira nimero yange mucaceke. Ngiye kubabwira nimero yange ni 078. Tugatu banze twumvikane safi yabari utanga nimero. Kubera icyo ariko ari we mushaka ubundi eh ntago mbyemera ngiye kubafana banje data bahora bayinyaka ndayibahaye ndabakunda kandi n'abanyanga nabo ndabakunda nta muntu uneza nta muntu uno ufite abantu bakwa oya nta muntu wabura umuntu umwanga kuko niyo niyuciye mu muhanda buriya umuntu ashavuga ati dore ko kimeze ariko ngewe ntago ibyo kuvuga ngo wenda unyanga mba mbikonta je nkunda kubuntu nkunda wa unyanga wa nkunda ndagukunda Icya kabiri ngiye mumfashe ndabinginze munshakire ngiye muri gym ngiye muri piscine basi ndeko mvaho ni turo 10 turi 10 se urumva wabare bwe burumvikana turi 10 ariko twabari duki basi nka 20 niyo bya 20 wowe ntacyo burya ubundi kenshi na kenshi bihera kuri wowe imbaraga ushiraho kugira ngo ngiye wareka nkumbyine ndazikora ariko urumva kukora imbaraga kukwima kurya ntuje muri sport nabwo ni ikibazo kandi jimu zano murabizi zirahenze oya nanubwo reka none se nangahe ngo hoya zirahenze reka reka ikintu gihenda bitewe n'ubushobozi wowe none se piscine nangahe kubera ari umukire ashobora ko na jimu none se jimu ni nka bitatu se wabikora udakora nabwo ukora burya na kazi ngira ngiye ndo mushomeye none se ngiye ngishye ukora ari Nese ngiye warashaka wishura bitatu. Nese shaka yena mu muhanda nsanabi ngo nuko ngo ndu mushomeri. Ngomba kwishira mu makeup nkambara umwenda wanje niguriye nkikora nkaca mu muhanda no kavuga ati dore mama mu kimoma cyo. Ariko nani mpamvu yo kugaragaza yuko baba yishonje abamfuna. Ariko mishu uzi safya ngamavuta yo kwisiga. Uziko yo wisiga ukweze wa yisiga mishu bitatu. None nimba ubuze ko yagiye koga isabune azabagira ngafuye gufura. Uya byurumvikana. Atareka mbihere nimero ushaka kuba. Kaza nabera ngiye mu kiganiro mba n'umuntu na undusha ubunini. 0 7 8 7 4 7 4 8 wamfasha yabagize neza. Nge rero iriya nimero nabahaye. Iya mishu yo turanayikura mu nabo. Nukure kwima mani do. Turabikata buri. Do. Uburyo kwitanga waye nicyo cyakuzanye. 0 7 8 Oya mishu tubabariye. Umwese wa dufite nimero ni bangahe? Haraho utajya si. Soba ikimenya bose mu muravumo. Oya raka. None se ko mutama ko mutambure. Nari maze iminsi mfite ibyago namfushije musaza wanje. Yapfuye ku itariki 10 z'uku kwezi. Gusa byaranshenguye umutima ko musaza wanje naramukundaga cyane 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 yambaga hafi ariko nta kundi ni waburana n'Imana. Eh, opo. Aho kuce abantu bajya bavuga ibyo bintu. Imana iyo umuntu akuye umwana ngo ni amakosa none none niyo saha buriya twese hano dufite hano dufite isaha n'umuntu Imana yica abantu se Imana ntiyica abantu birabacura Imana niyo mugeneye gukora muri iyo siba birangiye soga mu bizi mute ko biba birangiye ese muzi gute ko ubu ngubu muri kurota si ari umujyamo wabibajije avuga ati nk'ubuzima muriho murimo ubu mubona mu ugasanga ntibwo uri kuro yanyo yatariye mwene ubona ni umurengo amugeze mu muhogo oh no wazagira mu kiba cyo yanyo yararuka ugakangukira mu yindi aho ni kibazo ndwa mukuru ati muri iki kibazo ushaka kuri kuro hari gihe nyene uhura n'ibyago wewe ukibaza ati ndimo ndarota cyangwa nibyo hari gihe ibintu bigutungura ukibaza ati ndimo ndarota cyangwa ariko tukubwire tuti pole sana ni ukwihangana bibaho ubwo nibwo buzima kandi buriya nkuko bivuga koko guhamagara uyu ni manase ngize ibyago namane bunare mubwiye nabanje musaza wanje ya eko nakundi nyine no gushima imana barahageze saba wabwiye basi gushima imana shanje kubashirisha muno kuri ku imana mani wagiye gutabara umuvandi wigeze ambwira ariko arwaye ntabwo ngo yari mani bu amazi misa rwaje wowe ntumba zibyo gutabara so kujya hariya gusa gutabara no buryo kare kare eh abantu tubana nabo
Kuko abantu ni ikintu gikomeye cyane kugira ngo ubane n'abantu neza abantu kuko nge nagize ibyago pe ariko abantu barantabaye ndavuga mana ibi nago bishoboka kandi n'uwo musaza wange yabanaga n'abantu neza buri iyo muzige ukwiga kubana n'abantu neza nicyo kintu cyambye usebye ko safi wapfuye nta nabura n'umushyingura niyo wababanaga nk'igitera ariko byihara karusho baravuga ngo wabusize nkuruki imusozi Ninde wari wumva se bavuga nabi yapfuye. Oya baba hari. Birirwa. Ende. Nta burabona bateye amabuye. Nta reka nkumbyire. Nta nabonye inkuru umuntu kumwirukangana mu nzu basha kumwicisha amabuye. Kuvanga umuntu yapfuye, umuntu yapfuye ntiyabura abamuhamba pe. Kuko nabagwanukira. Mutse mushingwe ni wowe wagira ibibazo. Ariko hari abantu nyine bagutabara ukibaza kuvuga ati none se ibi ni ibiki. Kuvuga ati ibi ntago bishoboka. Ariko urumva nkuko urumisha bivuze. Ura kenshi na kenshi abantu benshi kuko buriya nimpamva abantu bagomba gutabara benshi bazi ko biriye uko biri kose bizabashyikira eh ibindi bya kabiri oya hari nk'ukuntu rwaruka ajya mu bitaro ukabura nk'umuntu gusa ukabura n'umuntu wakuzanira n'icyo gikomo n'umuntu rwo nubwo batanarwa ariko ibyo bivuga ko abanye nabi erega hari n'umukire reka mbaye urugero rworoshye wende kugira ngo ubyumve kenshi na kenshi arane babumva ko amafaranga arabumva ko amafaranga ari cyo kemure byose ari umukire iwabo bagiraga ibintu by'ama graduation akohereza miliyoni umuntu yapfa akohereza miliyoni 5 umuntu yabatizwa akohereza miliyoni umuntu yagira icyo akohereza miliyoni 2 ubukwe akohereza miliyoni 5 umuntu akwebana bakora bamubwira ibigera baramubwira ati nako dushaka amafaranga uzaze aye bana ari za Dubai ari muri America de duwa nakora ibiki atajya aboneka ibifaranga gusa bwari imwe rimwe rimwe kaba yaje kubona bona akize ibyago pushumwana we I'm going to go to the house. Oje no kurwara ko nta abantu bari kugusura. Yewe cyangwa utanarwakana n'umuntu urugero nk'uwo musaza wange yararwa. Je nango byakunze cyo kurwazaga abantu batanu batandatu. Ejo hakaza abandi bantu. Ejo kugeza igihe aviriye mu mwuka. Ni Imana ikomeye. Ngo Imana ikomeze muhiruko ridashira tuzamusanga yo. Eze kuri ako kantu kiruko ridashira kuko avuga w'ikimishuri. Ubundi ze ryashira bya bibareba hehe. Oya kukantu bajye bavuga imuntu yapfuye ngo umuntu ridashira nyene baba mwifurije kuguma iyo ngiyo usugo ni igikoko none simbari umbwire umuntu yapfuye nubundi yashizemo umwuka ngagira iruhuko ridashira neso sha rwose ubundi uba wagiye ntituzi niyo bajya wabona ariko reka mbabwire nukuri reka mbabwire abana bajya nahantu iruhuko ridashira se nge nagiye gushingura ejo bundi ntazagira n'umuntu ndimbwira nge ni ntajyayo ariko nasanze twese hano ku isi reka tuve kuri ibyo wibitinde musaza wawe ihangane ndabona safi ari twibanira neza twiryoherewe ubuzima ni bugufi biba byamwe ufite nguhe nimba nanjye ufite oya nakubajira uko ridashira ubwo ni ukubaza mishu ibaze nawe oke ibaze ubu ngubu uraruhutse ku cyumweru kuwa mbere uraruhutse kuwa kabiri uraruhutse kuwa gatatu mishu abatwanga ntibabitwereke urumva iruko dashira urumva nukuruka every day uruka none se reka rero nkumbabwire nubundi bajya bavuga ngo haruhuka nubundi ngo umuntu wapfuye kubera ko hano ku isi twebwe nyine imana iyi ni struggle twirirwa dusturago ringa warize wasetse wa ibintu byose muri kumva ibibazo urumva turabihorana ahubwo uburemere bw'ibibazo we akomerutse kubona kuri statue uvuga ibintu by'amaganya nari naganye sha nago nyansabiriza ibyo ngibyo byari blag abantu niba mumfana mujye mumblessing please nicyo kintu njye navugaga ndavuga bira wari ushize kuri statue asa nayo navuze ngo iki
ngo njewe ngo uzambira ibi ngibi ngo utabona utamfasha erega mani urabizi neza ko namyotse naki sibyo urabizi na mani akuswara umuntu ugiye imureze tubanye gihatangiye ngimyotse akabigaragaza kuri sta nawe tumaranye igihe pe umuntu kandi ukubita imyotsi nese abantu dukorana muri bino biganiro bamwitabi nabuze n'urubanye nawe buhoro se narakireye nabe no kugisubiza nzi ikintu kiri kugira nese usubiza naye nakubashije akwaje kuri sita nzi nari namubashije usubiza aza mishu erega buri abuzima iyo uhangayitse umenye ngo arabandi bahangayitse cyuri 10 kuri wowe rero ruje tukubwira abantu benshi bagasubiza oya dushimye imana uko tuba turi uro ari nk'abantu bakureba kuri sita ati bagareba eturimo bakavuga ati ari guteta iki sesha nyine ijoro ribaru wariraye kandi umusonga wundi nako kuguza gusinzira nibakaje bazana n'iki umusonga wawe kucyushaka kwinjira wawimenye none siki ndi postingiye ama mega nayanje misho nayiguriye telefone ni telefone ni yanje narayiguriye dore rwose ngiyi yanje ine just njye mba ngira ngo nishirireho tu wishimishaze ubabaye ariko uziko ari umuntu none se ubundi ntago muziko statis sibyo bura statis ziranatubeshya nshobora no gushyiraho ndi guseka kandi naraye ndira cyanako kanya ndi kurira ariko kenshi ako ngenzi umuntu ubabeshya iyo yababa yabishiraho kana abantu aho bagira ngo iyo yishimye abishiraho ariko anabo reka babwire abantu bajye basha ugutukabishira abantu bajye masetsa man hari abantu bagira bakunza urabona kuri iki gihe hari iyo ugira umu ex umumaranye cyumwera z'ikindi cyumwe no tipe cyangwa umukobwa ukabona ahora kuri stat yirije umukobwa cyumwera kirashize yirije umukobwa cyumwera kirashize bibiri urumva si bigiye kurangira birangiye ubwo batandukanye akabashyizeho ngo nta muntu wo kwizerwa Njani kibaho kunyene cyo oya njere life yangiri hano hanze urikumva iri hano hanze umuntu waza beshya ngazi ngo mishungwa ni marayika nje se ndi marayika nje mba mwijuru nago ndi marayika kuna none sindi star cende umukwabwa witonda umufiye mere nyine wumva iyo bagiye umwana mwiza hasaringa akarwanirira abana be uza uza wari witondaga uzagira umuntu umwe sibyo umuntu umwe akomaje ikibazo nako asubije mishu umbaza abana ubona bajyanwa n'iki sha na badayimone babajyana burahari gihe hari umuzimu ubugenda ku muntu utuma adahamana n'abantu ngo bakundane cyangwa ngo yubakesha ibaze nawe umukobwa umeze nkanjye sibyo kandi bakaza kigenda bakaza bakagenda ubusemba nabuze iki mu byukuri wasanga bwo wanyu murabane wa pepe iwacu mana uzaza utembere iwacu reba mana eh bagaragara ku isura uzaze ureke twarasengiwe turabantu bavukiye mu muryango usenga nanje navukiye mu muryango usenga navutse nsenga nabasenga baba n'abana ni byiza ako erega kigali n'abeskoro usko nabantu amishuru kuvuga cyane nawe uri gutinda naje ninginga ngo ni mvuge si wetwe kiga dutavuga ngo wanyikiye ikiganiro ngo ni wowe nabivuyanga batu wakaba yose ukwizana ku rutugu nabuze gye cyo mvuga rimwe yadutanze yadutanze nabuze icyo mvuga wavuga iki se kandi yaje n'imbere ko nari imbere ya microphone uno rusaku gusa ariko mesho tubwire umugani wa nyiramaritete ugeze hagati kuri kimwe cyakaga nyiramaritete se ndawuze ako suko mvuze nkabira nibyuye uyu munsi ubanza navuze cyane amukubitiye ko nyiramaritete amukubitiyeho aze ngo mwabumva ngo umugani bize ko yaje kera none se ngewe najyaga numva kera tukigera inaha mu Rwanda twasasaga umusambi nyene ubona uba mu diaspora ugatoya ngewe mu mahanga ni nabaga mu mahanga
ariko umunsi nabaye umudespora ni muzanyira ubukebwe bw'amahanga ni ubonye ngiye muri Canada mwabigenza mu ihanga we baga mwihanga re nkubo mushere wanje avuze ati abandi baba mu mahanga we yarari mwihanga muramana abango nabaga hanze none se nkubo ngiye muri Canada none ngo mwabivuga aho ni hanze nya hanze arahara nakuri mara tutera hepfo ni hanze ari Burundi Uje ni gari wari nyonga pa ukagere na. Ngese ko nabyaye mu metis. Ko nabyaye mu metis. Upfa kuburi hanze. Eh nabyaye mu metis w'umukongomani. Umukingo wa kuvunyiza wari ukorose mutse myinshi. Oragapfa. Amurezi. Uyu uyu muti umetis. Ako uyu mukarita asurebe iki iki. Uyu no se kubira mu metis impamvu nuko nyine. Wa metis. Ya metis. Ako kuchimwe. Yabyaye mu metis abavye. Nyine nabyaye nyine nababwiraga ko nabyaye mu kongomani. Nanje ndu mu Rwanda. Surumva mwana atari mu metis. Ubwo rametishwe none yarametishijwe yarametishwe nuko ngo mugani ngo yumva eh manibu support me ndashaka agataye keza no gatoye ndashaka nange gimu bamukwase ko okay kintu cyarapfuye man n'ese nyina matatese uko bahiririmbaga none se umugani umugani ariko manase aba abantu aho turavugana nabo rimwe ngo wenda dukubitemo nk'ikibazo cyo kanitonda ikibazo cy'inyungura bwenge ikibazo cy'ubwenge kanitonde none ngiye kwitonda duhera kuri uyu duhera kuri uyu ikibazo cy'inyungura bwenge okay ayavuga ko nasenga cyambere nakimaje nsanga ngo ngo buri kure burarege erega ngiye fite ubwenge bwinshi kumva ngo intumwa za Yesu nabigishwa ba Yesu intumwa zari zinga abigishwa bari bangahe intumwa zari 12 abigishwa ba Yesu nese abigishwa ba Yesu ni numwe ubwo ngo ntagari bamwe ngira kubajije nyine ni bamwe nabo bari 12 yego mana yanjye abigishwa 12 12 nani kubizi intumwa zari 12 niko abigishwa abigisha ntabwo mbizi pe ibintu bya geography nabaye abaye nka wa wundi ngariyona ndumva ngariyona nifi ngo harimo icyamizi kindi tumaze iki kibazo rero mani bwo cyo je ari ko nande numvaga abigishwa ari bo ari bo oya abigishwa bari benshi kumva n'uyo yararimo abishwa bari barenze umva uko mbizi bando uko mbizi baraza kwenda bazanadufasha abigishwa buretse ariko mako mwagiye mureka tukajyana abigishwa bari barenze 70 Yesu atoranyamo za ntumwa 12 mubigishwa ndetse Yuda amaze kwiyahura bajye batoranya muri bandi basigaye ngo yitwa Matias abaruza kumusimbura mu basubira kuba 12 bivuze ngo abigishwa bari benshi barenze 70 atoranyamo intumwa 12 cyangwa ni 7 na 2 se nibuka neza gusa ni 70 na 2 se mbyibuka barabyize shakera nkiga none se ariya bavugaga ngo igitambaro ngo cyahera cyatsitsemo kabiri byari byagenze gute umuntu usenga nyene nyine ubundi mbere kitaratabukamo urumva ngo twese twigerereyo habagaho kugira ngo umuntu nyine wenda urugero nzanye umurwayi ngati ngo munsengere kandi nabwo hakaba igitambo utanga ngo ni inuma y'inungura niba ari inuma y'inungura urumva umuntu akaba ari yatanga nago na brotse cyane urumva inuma y'inungura rero iyo ngiyo niyo umuntu yashakaga akayizana kandi byabaga bigoye kuyibona Yesu abonye rero ukuntu bigorana kandi ibibazo ari byinshi abizi nawe ibibazo yadusizemo baravuga ati reka iki gitambaro nyitaburemo mishajyaza ambwire safi ambwire uyambwire protokoli none se mishuye itegeko rya 8 ry'Imana rivugize sha nago ndizi ya 7 nago nzi kuyakurikiranya ariko ndayazi nzi ko nukice nukibe nugasambane nuzifuza umugore wundi nukabeshye nukarahiriza izina ry'Imana mu binyoma nonse muri ibi muri aya ngaya makimuvuze ibyo kwande kizana gira ngo ninje wapfuye nge ntago ari nge wagiye gusa urupfu rwa benshi ngo ni umunyenga katwipfi muri mategeko aruvuze ayo umuntu abitse ibyo utarakora na narimwe
Ibyo tarica ubu. Ibyo tarica ni. Ago agerega muni bakambaza bashaka. Wowe numaze ntiriyo wica. Uko bashemanza. Oya, reka tubiri nyuma ho gatoya. Yavuze, yavuze ntukibe ntugasambane. Ntukabeshe. Ntukabeshe ngo ukarakije ry'imana mu. Murayo mategeko. Ibyo umaze kwica cyane ni iriye. Oya, iryo utagera yica. Na na kumwanze kimwe. Reka mbabwire, kambabwire muri kumbaza iryo ntishe. Iryo tarica. Iryo ntarica. Shani iryo gusambana. Iryo ntago ndaryica pe. Nubwo ngukwica warishe. Oya no kwica wapi? Oya ni menshi yaga ntarakora. Ni menshi narakora sindica. Urumva ako kwibabyo hari ukuntu wiba umuntu. Atari bya bindi ngo ndabagufata bagukubita imihiri. Urumva? Ako kwiba mu bwenge. Niyo beshere gukabesha umuntu wenda urugero urumva? Uri kumva wenda urugero nginzungwa nyishura 50 wenda urugero akayagu wenda yishura 70 uba wibye imana ni barako wibye iyo buje cyane irihe rero wibye cyangwa ubeshye no kwiba nabyo akabeshye uba wibye ibyo uba wibye ubu beshye nibye ni dabo ariko ikintu nkundira imana nuko idahanira iratubabarira disi imana ibyo nibuka ni muri ayo ngayo nyine bavuze amategeko 10 y'imana urayazi ubundi ninde wazanya amategeko 10 y'imana imana yayahaye Niki wiga gukumva urafata cyane. Ufata fata gistanda giye kurya. Yafata gifoka. Iriye somo mbese umva. Ndabyimukara. Ibintu nigaga n'afata. Geography ntabwo yize cyane. Kare kare. Geography itaranye na Bibiliya urumva. Seko nize kerwa na bakiri. Wize iki? Umuntu se wize iki? Nize ibuye. Ibuye. Bimwe bavuga ngo runaka yibuye. No no mumbabarire. Bimwe bavuga runaka hiritse ibintu byo wize. Nize kera meruka kwijimisha. Nyine cyo gibiga. Ese wize kera ryari? Ufite imyaka ingazi. Uwavuze ko ufite 38 n'umunani. Abantu babi imyaka 2 gusa. Nimbase narize ngo ndangize. Nyine utararangiza mu wigaga iki? Ibyo wigaga umva gukunda isomo wakundaga. Kuko n'ubu ngo umwana wiga wize primary cera umwe yaravuga ngo nakundaga STE. Nakundaga imibare. Imibare. Imibare n'isomo.
Ibare. Ngo umubyeyi afite abana batatu. Umutwe wagiye mu bintu byinshi shana n'abashobora. Nese shana gukuramo zero na kanga. Ni zero. Umubyeyi afite abana batatu. Ngo ashaka afite imineke ibira ashaka kubagabanya. Urumva? Umubyeyi afite abana batatu. None afite imineke ibiri. Arya ngo bose ayibahe. Ariko noneho hari uwakundamo cyane arya ngo nubwo agiye kwibagabanya aze kurya munini kurusha babandi. Arafata umwe ugabanye umwe udawugabanye undi nunda muhi kindi gipanda nyenye umuneke umwe arawugabanyamo gatatu gute subwo Ese umuneke utandukaniye n'umuneke Oya ikibazo n'abazagisobanure ni ngo Mishu ikibazo asubizora cyumvise Yavuze ngo ngo umubyeyi afite abana batatu Abo bana batatu rero ngarashaka kubagabanya imineke ibiri kandi bose nabateza ishyari Nabateza ishyari ko none hari uwakundamo cyane ugomba kurya igice kinini kuruta abana Igice kinini ubwo se nago yabateza ishyari Imineke ni ibiri abana ni batatu. Ni imineke ibiri ni imineke. Oya bana kurya mu munini. Umwe agomba umukuru agomba kurya wose. Oye kandi babana ni abana bakarya igice bakagabana umwe ukava igice igice. Akira. Nyine umwe ararya umukuru ararya umwe. Oya baramutse bawumuhaye. Abandi barira. Abana bavuga ati kuki umuhaye wose yeguka utugabanya. Uzi kintu nabakorera? Nje nabahumwe nabo bagabagabanya nazi wundi nka wirira ko nake n'ikintu nako Nimeri zimibari Nuko nzagenda rero wa mudeyi azaza rebe babana babiri wakunda bamwihoreye buri mwana muhumune cy'umuneke si ibiri arafite ntishize abwire babanwe n'uho rero uriya nawe ni mumuhi buri wese amuvunire buri wese amuciro ubu azatagira n'umuneke wuzuye babana we ko wabyaye abana wajyana ubushwiriri nti wabura kubagabanya nje ibyo ntago nabibanze ubona bufite nyina we ndarakabaye nyina ni nyamwe ko tutarakarara namo nabibwirwa n'iki kumudegi nyamwandi kumwaza atakanwa gatumita ndeka ngubwire manage kigaza nakuruhiye ho harutwe wabyaye ubwana bwinshi bumeze nk'ubushwiriri ubundi urenda kuzajya kubugurisha buri abana itabi se iki Mishu papa wa Mishu bane nago ngwe urumva papa wa Mishu afite abana bane afite umwana witwa Mishu afite papa wa Mishu nyina afite abana bane afite amajyepfo majyaruguru ni burestirazuba wa kane akayitwa nde afite abana bane yo babakoza Mishu amajyepfo Mishu nabonye amajyaruguru afite abana bane nubango afite amajyepfo amajyaruguru okay ano papa wa Mishu afite abana bane afite amajyepfo majyaruguru burestirazuba ni burengerazuba wa kane nini mu mujyi wa Kigali blame please okay harya uvuze amajyepfo amajyaruguru papa Mishu afite abana bane umwe yitwa amajyepfo undi yitwa amajyaruguru undi yitwa burasirazuba wa kane ninde ubwo wa kane ni uburengerazuba yego nanone wa kane ninde wa kane ni umujyi wa Kigali ugwenye ubavuje mu karundo babucuritse harimo akantu kagato konzi akundi hawe nangashu ako kuki mutaje mutekereza erega urarega singombwa no gutekereza bintu byo kudusaba gutekereza ndasaba uri ibintu bidasaba ubwenge none se ngaga ni mutusubize ni ryari harya witwa nde uri mama nde uwimpuhe oya umwana wawe mama or mama or none kuki bakwitira mama or Nuko ni mama ora. Nuko ufite umwana yitwa. Nuko nabyaye. Voilà. None twabonye ko papa Mishu tayari yamaze kuba afite umwana yitwa Mishu.
kandi ari we mishu niye none afite abana bane twavuzemo amajepfo majyaruguru n'iburasirazuba ubwo wa kane ninde ni wa nitwa mwitereraga nyine ariko umwenge bwa kure ko wayamushumye wajyanye nkuko aburahijemo n'amajanja n'umunwa wose radonda ntacyo none se ako mujye mugerageza mukunde gukoresha ubwenge cyane nibyo ni rwose ubu bwenge rero tugomba kubuyungurura byo ndumva tukarya sezame nyine ni imbuto dukeneye mututsemo turi imbuto ngaziri yurya zirasoza zigukozeho akuye murezi ko nani zarangurira abambaze ziri yurya ndamukaze cyugumye gucunga abantu rukano ya maso no hino ego goreka reka sinjyana iki bintu bituma nkanura amaso yirya yenda njye twanagaburiwe shangu nukuri ndazinwa azinwa nk'iki nyese njye we mbahakanire imbere ya kamera ngo nago nzinwe ejo bundi tuzahure na nagasomye bwo subwo uragasoma ariko nagusinda oya oya ntago njasinda ntago nyasinda urasogongera hari akantu bita gusogongera no kunywa no kugira wowe uhora ninyota n'umurimo w'umuceri kaze tutaransengerera imana ishimwe uyu we umva uyu we none ako nubundi tugiye gusoza yena gusoza nubundi none sarata imibare ariko rero urabona abana bakiri to safia mu myaka yanyu kuki ugira tatuaje oya nonse abana bikigere bangamisha umubiri w'abafite je wana ngo tatuaje umubiri wose akomanda yesu uri muntu wese afite ibyakunda ngiye ugoreka reka twemere ko aha habonye na hano tatuaje na umubiri wose wabibwiwe n'iki kwanza nambaye nonse ubwo ngo urabona haho ubundi ushiraho nk'ubu ngo washizemo kakano kano wagira ngo nakarabyo nagaki utatubeshye uvugishije ukuri tatuaje tatuaje aka rero aka kintu gasobanuye kano ikintu gasobanuye kangaka urumva wenda ari awaranditse wandika kukunda mama wawe eh I love you mama none se igiki biki nyina kangaka nakarabyo suka bana karakarabyo se nakantu kakababu kuntu kakarabyo cyose mu kwashira ku kuguru nuko nuko nabonaga ariho gakwirishye ngewe tatuaje aho nakuriye mu uko nakuze ngewe bambyiraho ko tatuaje atari ikintu cyiza arakuriye mwihanga muzi urumva nabo rero ngewe nakuze nakuze ndumu ndumu haje ati nako byo nari kubijyamo akwaje kubivamo ngenda cyabiri ngenda ndabikurikiza ariko ishamba hari giye kizagera nkongera ukabisubira mpoya nkabijyamo nimbigiyemo eh okay ariko cyangwa tatuaje gese nyakunda ariko wowe nimba wayakunda nari kuzi no kuyavuga wowe rwose naga ari ibintu naga ari ibintu ngende nkanje naga sinabishira uzobora umusaza akomeje si kigare tubigishwe ubu wabibaye ngombwa wayishiraho nanone oya kugeza ubu mba numva nta yindi nashyiraho urakuze warakuze wara na yindi nashyiraho pe ariko tatuaje nago zigombera ngo umuntu yakuze nyine kucyumba kutako na yindi zirabireke yaje wakamusoza soza manasi tutoreze kuva bitagiye gukira oya ntacyo reka dushimira abantu baradukurikira mu iki kiganiro byacu nakagaruka inama yawe ngo birarangiye kamera yawe nyine ndabashimira abantu yego nongeye kugaruka muzajya mumbona ariko reka nkomeze n'umuntu mane buhari umuntu inshuti yacu urwaye kanseri tumubwire akomere azakira yivuze neza atanga imiti gufatira hari ibutaro agomba gukira rwose yihangane disi n'umuntu w'umumama ayirwaye mwibere ni ukwihangana kandi reka buriya nk'uko Safia bivuze guseka kwishima kubaho n'ubuzima tubayemo muri iyi si ariko noneho tubabarane tubabarane n'ababaye kwishimane kandi nuko uri mujya mukora n'igikorwa cyo kujya gusura abantu kwa muganga kuko hari abantu babaye bari kwa muganga badafite kigemurirwa badafite pono haruguru nuko uri muzihangane muzaje tujye kumusura n'uwo muntu turi kupanga kuzaje kumusura n'undi wese ashaka kuzafatanya natwe azaze tugire nta kibazo byafasha byafasha nk'abantu ubu twa turi hano ntabwo tubizi ariko nk'uri kwa muganga warabibona arabibona hanyuma tubashimire mwakoze ibyacu nakagaruka tuzajya tuza kenshi tubashimishe namwe comment zanyu nizo dushingiraho dukora byiza mwakoze cyane ariko ndabinginze mumfashe ibiro bigabane yego